Bwana Nsengimana iyo mwitegereje mukabona iyi myaka 26 FPL ifite ubutegetsi kuko yafashe ubutegetsi muri 94 hejuru y'imivu y'amaraso itagira ukuntu ingana impamvu imaze iki gihe cyose ni ukubera ko yagikoresha ikintu bakwita systeme y'iterabwoba abantu igateruriza abanyarwanda bikageza kuri uyu munsi nta munyarwanda wijyaga cyangwa abanyarwanda turi ibigwari koko twumva ko tugomba guhebera urwaje impamvu mubajire iki kintu hari nk'ikintu cyabaye muri 94 nk'intera hamwe imwe igashorera abantu barenze 6 bakabashorera bagiye kubica abantu bakagenda babashoreye nk'abashoreye ihene cyangwa intama nta ukoma ni nabyo FPL ikorera abanyarwanda bagafata nk'abasore cyane cyane urubyiruko abantu ari umubare munini bakabashorera bakagenda bagakubita amafuni bakaroha muri rweru bakajyana mu mashyamba bakagenda bakica nta muntu ukoma ibi bintu byarangizwa n'iki ibi bintu umunyarwanda yakora iki kugira ngo yumve ko umuntu ukora ibintu nk'ibyo ngibyo byagombye guhagarara kandi bigahagarara burundu ntiyazagira umuntu n'umwe wongera kubitekereza icyo wagezaho cyane cyane urubyiruko icyo wagezaho cyane cyane abagabo basheshe akanguhe bahisemo kuruca bakarumira bagahebera urwaje wababwira iki Bwana Nsengimana Daniel murakoze Bwana Christian mu by'ukuri abanyarwanda ntabwo mbona ko FPL itegetse iyi myaka yose ikandamiza abanyarwanda gutya kubera ko wenda ngo ikoreshe iterabwoba cyane ni kubera ko ifite imbaraga nyinshi z'umurengera oya abanyarwanda bibandimbera dukunda kuba bandimbera na wa mugani w'abanyarwanda avuga ngo agaho pari iyindi karahanduruka cyangwa se akenshi abanyarwanda ntabwo dukunda kumva akababaro katakuriho biratangaje kandi birababaje cyane uretse no kuvuga ngo abantu bafasha abandi ngo mbafasha abantu ngo barabashoreye gusa birababaje kubona umwana w'umusore ashobora gufatwa muri ngo umubyeyi we agatinya kumutabariza murumuna we cyangwa se mukuru we agatinya no kubaza bafata uyu muntu cyangwa se ngo anagerageze no kuba yamurwa ibyo ni ibintu bimaze kuba umuco mu banyarwanda kandi ni umuco w'ubwa njye rwose ndakangurira abanyarwanda bari mu rwanda gutangira gutinyuka abantu bakemera bagapfa ku mugaragaro aho kugira ngo bagende babica ibinini nikibabaje cyane kubona FPL iza ikica umubyeyi wawe ugaceceka ntibibe ahubwo ugahakwa ugahindukira akaba ariwe ujya kuyihakwaho ukayikorera kandi bakwicira umubyeyi wawe bakaza bagafata mukuru wawe bakabica wowe ugakomeza bugacya ukajya mu kazi wumva rwose nta kintu gitwaye ubwo ni ubumuga bidasaba urubyiruko rwose ruri mu rwanda ndasaba abantu yaba abatetsi cyangwa yaba ababyeyi burya umuntu kwicira umwana nabo bari abakwishe izi impamvu abanyarwanda bakomeje kuguma muri bwa bwoba bwo kwanga guhagarara ngo rwose ngo birengamire yewe nunafata umuntu bakuvugiriza induru birababaje rwose kumva ingabo za FPL zishobora kuza mu rugo ku manywa y'ihangu zigatora nk'umuntu zikamujyana zikamuriza ku santere yuzuye y'abantu ntihagire n'ushobora guhagarara ngo avuge ko uyu muntu muramujyana we muragira iki ni ikintu kibabaje rwose cyane kandi ni imico imaze kuba akarande muri kiriya gihugu ntanga urugero rwose rw' ibintu byabaye muri 94 ni imico mubi rwose abanyarwanda bagomba kwikuramo tukemera tukajya duhaguruka tugaharanira uburenganzira bwabo njye nicyo nakongera ku bwe wari umaze kuvuga nubwo nawe wari ugerageze kubisobanura ukoreye urakoze rwose Bwana Daniel ngendongera mvuge ko nishimye kubona hari umuntu w'umujene ufite ibitekerezo nk'ibyawe ufutise ishaka kuzajya kuba ingaruzwamuheto inkoma amashyi kandi ugakangurira n'abandi uti nimuhaguruke aho kugira ngo batware umubyeyi wawe batware mwene nyoko uceceke ubwo ni ubugwa ayi ni ububwa vuga ntibashaka bakwishyura bashaka ese ntibahaguruke ari benshi bice benshi koko none se tunaceceka uri babutwariye mwene wayo umubyeyi cyangwa umwana wowe ubona ko bazakureka bazaza nabone bagutware rwihishwa bagende bakwice bicecekeraho ariko muhagurutse
mugasakuze nubwo babarasa byaba ibintu bigiye ku mugaragaro bikavugwa cyane karagasiko ni uko twagatsimbura naho ubundi kicika abantu bakigira bya ntibindeba bakigira nyoni nyinshi nako ni ubwoba wa mugani ninde wari yavuze ngo ubwoba buta ubwenge ubwoba bwarabasobye ariko bari bakwiye kumva ubwoba bagomba kubushyira iruhande bakaburenga bagahaguruka nk'uko bari abaturage muri Kangondo nabo bahagurutse bakavuga ati turiho turakorerwa jenoside iti ni jenoside dukorerwa kandi kuko nibyo kubona igihugu ubutegetsi buvuga abantu ngo nimuve mu byanyu babangaze hanze bafata abantu umuryango ufite abana barindwi bangahe ngo nimujye mu ishambure niyo mujye muryama bugera ku manywa abana baryamye nimugoroba ibyo nava mu mama kumva ibyo bintu biturutse mu magambo y'umuyobozi bigacikekwa n'abamutumye na sisitemu akorera ntigire ikivuga ibyo byari bikwiye kuba urugero rw'uko abanyarwanda bose bahaguruka bakabamagana bakavuga ati nimuvemo kandi bahagurutse wa mugani wawundi uvuga ngo nibafate ifirimbi basifure bajye hanze bagire bahagurutse wenda bakwicamo bake ariko ntabwo bakwica bose kandi iriya sisitemu yavaho ubu rero nizeye ko rwose Daniel Nsengimana yageje ijambo ku rubyiruko rwinshi ku bantu bakomeye bahagaze bumva ko batagomba kumenya kuba ingaruzwa muheto bagomba guhaguruka bagashyikira SNL bakigaragambya harimo bagiye kubateramo ubwoba ngo umuntu uri hanze ngo yababwira ngo nimuhaguruke mugire mute ngo nimwicecekere mwicecekere mu bumwe mupfe umwe niyo sisiteme niyo umugambi wa FPR Inkotanyi Kagame kandi murabona ko Kagame we covid yaraje we yigira mu bushyuhe ngo covid itamukora umva umukuru w'igihugu mufite wicecekera akigumira mu bushyuhe akigumira iyo ari mwebwe baturage mukomye ngo badusenye batugiriye nabi ngo umukuru w'igihugu naze aturenganure nawe yibereye mu bushyuhe bwo ntacyo abarebaho ntacyo abitayeho ubwo se ni mukuru w'igihugu ki ni mukuru w'igihugu nyabake ahembwa imisoro yayo bamwe kubanyunyuza mumenye ko umukuru w'igihugu nta kindi nsha ni umunyarwanda v'amaraso nk'abandi ahembwa imisoro yanyu agomba kubakorera aho kugira ngo ajye kwigundika mu bushyuhe mwebwe mugumye mupfe ntabwo ari byo mwumve rwose mujene Daniel Nsengimana uwo tukavuga ati dore uko ibintu bimeze kandi kuko ariko bimeze nimuhaguruke mukore icyangombwa abandi bashyigikiye FNL hanyuma twibotore kariya gatsiko gatsindagije abantu baruya ngo ndagushimiye madamu Chantari Mutega ndongera gushimira umutumirwa Daniel ibisubizo yaduhaye ku bibazo twamubajije ibitekerezo bye ndabishima cyane mbikuye ku mutima nkashimira n'abandi bose bahagurutse bakavuga bati tugomba guhaguruka tugahagara ku maguru yombi tugaharanira uburenganzira bwacu nkagayana ba bandi benshi ari nabo mubare munini wabaye nka za mbogo nyinshi cyane z'umukumbi zigenda ukabona agasimba kangana n'injangwe kakazi kazinyuramo hagati kakazihungabanya zikagwirirana zigacika ibisebe kakagira ndetse kagafatamo na zimwe n'imwe kakayica izindi zikagwirirana zirukanka ibyo bintu ni igisebo no kugira ngo FPR bimaze iyi myaka yose ikandamiza abanyarwanda ibafungira ubusa ibicira ubusa ibangura ibyabo natwe ubwacu tubigiramo uruhare nk'abanyarwanda nkaba rero nshima buri wese wahagurutse akavuga ati ikiguzi cyose byansaba ngomba kugitanga kugira ngo mparanire uburenganzira bw'abandi murabizi ko ari benshi cyane batakunda kwitangira abandi hari benshi cyane babireba ku giti cyabo batareba akababaruka abandi ariko n'abareba akababaruka abandi abo bantu nabo gushimira bwana Daniel rero ndagushimira cyane ndetse n'abandi bagenzi bawe mwahagurukanye kugira ngo murebe ko hari ikintu cyakorwa kandi namwe mugashyiraho akanyu icyo kintu ni ikintu cyiza cyo gushimwa hariya hantu madamu Chantal yavuze bizanaba ngombwa ko abantu tuzajya tubanutsa tukabavuga numvishe nta Rugema Kayumba ahakana akajya hariya agasizora ngo igitero cyabaye hariya ngo ntabwo ari FRN yagikoze ngo ni ingabo za FPR ngo ziteye ziragenda zirirwanya ndetse avuga n'imibare y'abakomeretse n'abapfuye
nkareba nkavuga nti abantu ushobora no kuvuga uti FLN kiyaga itero ku ngabo z'u Rwanda, ingabo z'u Rwanda nizo zigungabanya umutekano w'abaturage, ingabo z'u Rwanda nizo kagama koresha mu kunyereza abanyarwanda, ingabo z'u Rwanda nizo kagama koresha mu gukora ibibi byose bikorwa mu karere k'iyaga bigari mu kubuza abaturage kwambuka ngo bajye guhahira ibuganda wambutse bakamurasa. Akaba ari nayo mpamvu FLN yavuze ati aba bantu bahungabanya umutekano w'igihugu n'umutekano w'abanyarwanda ndetse no guhungabanya umutekano w'ibihugu duturanye, aba bantu tugomba kurwana nabo tukabereka ko inzira barimo atari inzira nyayo. Umuntu uvuga ko yenda nko kugaragaza ibimenyetso, murabona ko hakenewe inkunga y'abanyarwanda, hakenewe amaboko y'abanyarwanda kugira ngo kiho igihugu cyacu kiboho, kubera ko ibikorwa ukoze abantu baravuga ngo yengo biriya ngo ntabwo ari byo ngo abantu. Ntabwo rero mpamya numva neza umuntu yakwereka n'ibimenyetso akakwereka ibintu bifatika ubona n'amaso yawe ko bigaragara kandi koko ari ibintu by'ukuri, umuntu akajya hariya akarasya akakuza, watubwira nk'uwo muntu icyo aba ashaka kugeraho n'iki, wigeze kubivuga uti hari benshi bakorana na FPR bakayikorera babizi cyangwa batabizi, ariko se ni uguca n'abandi intege bakumva ko FPR nta kintu batwaye, cyangwa ni uguca intege FLN bakababwira bati icyo muharanira murashaka iki, mwakuhoreye ubutegetsi bugasugira bugasagamba. Bwana Nsengimana nk'uko madamu Chantal Butega yabivuze dusoza ikiganiro, warangiza nk'abo bagabo bavuga amagambo nk'ayo ngayo ubabwira iki? Ubutumwa wabasigira ni ubuhe? Ubutumwa waza gusigira abanyarwanda nabo bazatega amatwi iki kiganiro cyangwa bagiteze amatwi n'ubuhe? Bwana Nsengimana, nongeye kugushimira kandi kuba wabonetse kugira ngo tuganire. Murakoze. Njyewe ibyo nabwira abantu bitanteze bakomeza guca intege opozisiyo ndetse banumvikanyeho kuvuga amagambo yo guca intege FLN, nababwira ko bashaka bahagarariraho kuko ntabwo twiteguye gucika intege. Ibyo ni byo barekura. Noneho ubutumwa nshaka guhereza abanyarwanda muri Etanye, ndagira ngo mbabwire ko nta kurama kudapfa. FPR yambuye abanyarwanda amatama baraceceka, bagira ngo biragarukira aho ngaho. FPR yica abanyarwanda umwe umwe uhereye ku muto ujya ku mukuru buhoro buhore bitewe n'uwo bashaka, ndetse abanyarwanda basigaye barabaye nk'amatungo FPR ikuramo iryo ishaka kujya kubaga igihe cyose ibikomeye, abandi bagaceceka bibeshya ngo bazarama, bibeshya ngo biratuma badapfa. FPR ntabwo ari aho igarukiye, noneho isenyera abanyarwanda ku manywa y'ihangu bakanategeka. Ariko umuntu amwibaza kuba umuntu yagusenyera uzi neza ko nta handi hantu igiye kujya, ariko ugaceceka ntibe wana kwigaragamba, ntibe wana tora niriya nibura ngo itere umuntu uri kugusenyera inzu ku manywa y'ihangu, kugira ngo murumva bya bindi navuze ko abanyarwanda wagira ngo dufite umurage w'imbwa, wagira ngo dufite umurage w'ubwoba. Abanyarwanda rwose dukwiye kwisubiraho, cyane cyane abari mu Rwanda, tukavuga ngo no ku bikorwa bibi FPR idukorera, yashaka ikatwica cyangwa se ikatureka, ariko tugahagarara tukamagana ibikorwa byayo bibi idukorera by'agahato. Ndumva narangiza gushimira buri wese, cyane cyane ni abanyamakuru nadutumiye kugira ngo tuganire, ndashimira n'abanyarwanda bateze kuganira amatwi ndetse n'abandi bazakemba. Imana ikomeze idufashe kandi turi kumwe mwere bigamba, kandi Imana izadufashisha kurutinde. Murakoze. Murakoze Bwana Daniel Nsengimana. Mu nyungu za buri munyarwanda wese, twemera ko kuba turi mu gihugu cy'u Rwanda turi amoko atatu atandukanye, kuba ubwoko nta cyaha kirimo, kuba uwa wa buri wese nta cyaha kirimo, ariko nibura tukazagira ubuyobozi bwereka ko abanyarwanda bangana imbere y'amategeko mu mitungo n'ibindi abantu bashobora kurutana bitewe n'uburyo abantu baba barashakishije, ariko mu rwego rw'amategeko, mu rwego rw'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, waba umuhutu ukamenya ko uri umuhutu utagomba kubangamira umututsi bitewe n'ubwoko bw'uko uri umuhutu, waba umututsi ukamenya ko utazabangamira umutwa bitewe n'uko uri we, maze mu rwego rw'amategeko abantu bose bakangana.